Mwiriwe neza, ikiganiro cy'iminota 4 mu mushyikirano. Rero mu nama y'umushyikirano hari ikinyuze cyane, ikijyanye n'ikiganiro gitanzwe n'uyu muyobozi mubona, umuyobozi mukuru wa RMB, yaba ari Rwanda Mine, wenda niba yaba board sinzi ibindi, ariko byanze bikunze ni ikigo gishinzwe iby'umutungo kamere na mine cyangwa ibijyanye wenda n'amabuye y'agaciro. Hari ahantu umuyobozi atubwiye ati hari n'amabuye agenda ahabwa agaciro bitewe n'uko ikoranabuhanga aho rigeze. Mbere na mbere, nk'abatabizi, twaba turi ku rwego rwa mbere muri Afurika mu bakoresha ibuye ryitwa wolfram. Wolfram ryatangiye gucukurwa kera hose no ku gihe cy'abakoloni mu Rwanda. Ngo ku rwego rw'isi twaba turi nko mu rwego twaba turi ku mwanya wa kane. Si cyo nashaka kuvuga, ariko ikintu kinyuze ni ukumenya uti hari amabuye agenda ahabwa agaciro, tuvuge nka coltan ishyirwa mu matelefoni n'ibindi, ahabwa agaciro bitewe na tekinoloji aho igeze. Mbere batayatindagaho cyane, ariko ubu batindaho. Mu yandi magambo, ntuzavuga ati nta peteroli ufite, ntuzavuge ngo ntufite iki n'iki, usibye ko twe tunabifite noneho, usibye ko tunabifite ibyinshi, tunabifite muri urwo rwego rw'amabuye, ariko dupushinge limits za siyanse yacu, limits, dukore research, tumenye tuti ibyo dufite twabyongerera agaciro gute, twamenya agaciro kabyo gute, usibye kugira ngo abandi bazajye babivumbura natwe tubicuruzeyo, ariko we can even invent, we can discover, dushobora kuvumbura tukamenya ati ibintu byagira agaciro gute. Ubwo rero niho hahandi umenya ati siyanse ifite akamaro kobservinga, kwitegereza isi, ibidukikije, nta bindi byo guhobagirira mu Mana tuvuga tuti Imana izatwibuka iduhe peteroli, izatwibuka iduhe iki ngiki. Ahubwo déjà twobserve, dushakishe, tumenye ikintu gishobora kugira agaciro bitewe n'ibikenewe ku isi. Ubwo rero tubonyemo akamaro ka siyansi. Nakangurira rero urubyiruko, abakiri bato, natwe turi bato, ariko ni ukuvuga abagishoboye kujya mu mashuri, twabakangurira gukoresha igihe kinini biga siyansi, cyane cyane physique, chimie, biologie, kugira ngo barebe nyine babe batahura ibishobora gukenerwa ku isoko. Murakoze.